Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ifite intego yubakiye ku nkingi eshatu. Inkingi ya mbere ni ukubungabunga amateka y'u Rwanda. Inkingi ya kabiri ni gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda. Hanyuma inkingi ya gatatu ni uguteza imbere uburere mboneragihugu. Izo nkingi uko ari eshatu, Minubumwe izikeneraho ubufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo Unity Club Intwararumuri mu buryo bwose. Icya mbere ni mu bijyanye no kumenyekanisha indangagaciro z'umuco nyarwanda zifasha n'ubundi u Rwanda n'abanyarwanda guhora bahangana n'ibibazo dufite, ariko tukabibonera umuti ku buryo budasanzwe, tukabibonera icyerekezo. Icyerekezo ntigishobora kuboneka igihe ubumwe bwacu budahari. Nicyo cya mbere dutegereje tuzakomeza kuganira mu by'ukuri sinagishya, ariko navuga ko nicyo cya mbere dutegereje kuri iri huriro rya 15 kugira ngo icyerekezo cyo gukomeza kubumwe kureba kure gishimangirwe, ndetse tunavanemo ibikorwa imigambi byadufasha kugera kuri iyo ntego yo gukomeza gushimangira ubumwe bwacu no gukomeza kureba kure. Ikindi navuga ni ukwibanda cyane cyane ku rubyiruko. Ubu ngubu dufite igice kinini cyane cy'Abanyarwanda bari munsi y'imyaka 30 guhera kuri 30 gusubiza hasi ni 70% b'Abanyarwanda. Bivuze yuko abo bantu hari ibyo tugomba kubarinda, hari inkingi tugomba kubaka. Tugomba kubarinda ingeso mbi zaba iziri mu gihugu imbere n'izikomoka mu mahanga, ariko ugasanga tuzigana tukaziha agaciro kandi ntako. Dukwiye gukomeza rero kubabera urumuri, tubaha indangagaciro zibafasha kwiremamo icyizere, guhangana n'ibibazo isi ifite bitari u Rwanda gusa. Izo ndangagaciro zose nituziganiraho tugakomeza kubona icyerekezo cyacu no gushaka inzira yadufasha gukomeza gutera imbere, ibyo ngibyo dukeka ko nibiganirwaho ku buryo bushimangiye tukabivanamo ingamba bizadufasha kurushaho.